Ese kuki polisi ikoresha ibizamini ibi ngibi bisanzwe igira imvugo itari nziza? Umunyeshuri yamajije ngo: "Ese mwiriwe neza? Ese mwazatubarije niba bishoboka polisi ikoresha ibizamini ikagerageza kuvuga neza ibwira abanyeshuri? Murakoze, bavuga nabi pe." Aha niko umunyeshuri yanyandikiye. Reka duse nk'ababaza cyangwa se wenda nk'abashaka inyunganizi hano yose. Ese ni ukubera icyo wanamugani koko polisi itavuga neza? Ibi rero nari kuri status yanjye, mbona abantu benshi, comment nyinshi. Nanjye uretse ko nagiye nsura ibibuga byinshi bikoresha ibizamini, ariko rwose pe, si ukwirirwa nirarira mvuga byinshi no kubeshya n'abandi bose twagiye tubibona hano, polisi ikoresha ibizamini ntabwo igira imvugo nziza. Si bose, ariko barimo batavuga neza. Mutangira baba amabwiriza y'uko ikizamini gikorwa saa 1 zuzuye, bakaba amabwiriza y'uko ugikora bafite irangamuntu, ushaka urwisumbuye afite aba agomba kuba afite urwa burundu rubanza, byose agatanga amabwiriza neza. Ariko finale, iyo bagiye gukora ikizamini, bagitangira ikizamini, haba harimo abantu bavuga nabi. Kandi kugira ngo twemere ko bataba babitumwe, ayo dushimira leta, ntabwo ari bose bavuga nabi, ariko abenshi barimo bavuga nabi. Nari postinze, mbona kenshi ku ma status abantu bamwe ngo bambwira uturere, hari abambwiye za Ngoma, abambwiye za Kayonza, hari abambwiye n'ahandi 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 na za Nyanza, bagenda bavuga ati igitsina gore muri polisi nicyo gikunze kuvuga nabi cyane. Nyine mbona comment nyinshi zitandukanye, ariko kuri ko kuri hano ikigaragara cyo polisi muri serivisi zo gutanga cyangwa se muri serivisi zo gukoresha ibizamini bose ntabwo bavuga neza. Ikindi kintu kigaragaza ko batabitumwe, hari abantu badatanga serivisi neza uko bikwiye, mugomba gushakisha mukamenya amakuru ahagije, ni uko iyo ugiye mu Busanza gukora ibizamini, mu Busanza ho usanga baguha serivisi nziza kandi inoze, ukava ntakubwiye nabi, bakakora uko ibizamini bikorwa byose, kereka nyine umuntu witwaye nabi, birumvikana. Ariko umuntu yagiye gukora ikizamini, nicyo cyamujyanye gusa, ariko urimo uramubwira nabi, ufite imvugo itari nziza mu matwi yawe. Ibintu rwose Rwanda National Police, ariko ishinzwe ibizamini, mudufashe ibi bintu mubigabanye cyane mu banyeshuri bagiye gukora ikizamini. Yego, umunyeshuri aba afite ubwoba bw'ikizamini, ariko niyongeraho n'ubwo kumubwira nabi. Ibaze kubwira umunyeshuri, ibaze umunyeshuri abwira umupolisi ngo "Ambara ceinture", ngo "Ntabwo nyambara, tugende nta kibazo." Wese wayambaye? Wayambaye kakubwiye kuyambara, yambare. Ibaze kuba muri kugenda ukabwira umupolisi ngo "Turakata he?" ngo "Ukata aho ushatse nta kibazo." Izo ni imvugo z'umuntu ukoresha ikizamini. Ese kuko niba dushaka guha Abanyarwanda permis, tugomba kuvuga uko dushatse? Ibaze kuba umupolisi ari gukoresha ikizamini, watsindwa agakosa kamwe cyangwa se tubiri wenda, akakubwira ngo iri kosa ukoze ngo niwe waba urinde, njye sinari kubabarira. Ese ubwo urumva mwagiye guhangana mu kizamini? Ibyo bintu mu bitekerezo rwose mudufashe. Ikindi nabonye, cyangwa se ati "Se ko mwancishe mu muhanda mubi?" Wenda ari umunyeshuri ubaza umupolisi, umupolisi agahita ababwira ngo wari kuvuga umuhanda ushaka kunyuramo, ngo ntabwo wari gutsindwa kubwo kuvuga ngo ni umuhanda mubi bagucishijemo. Ibi bintu mu bitekerezo neza, muganirize cyane abantu bakoresha ibizamini, barebe igigomba gukorwa kugira ngo serivisi inoge. Nuse ko mu Busanza serivisi muzitanga neza, ku cyane muzitanga nabi? Murakoze.